umubiri wanjye kucyundushya. Sigasira ubuzima, twubake ubuzima buzima. Uziko nzambara undi mubiri. Twisanze mu isi yasibanzwe na Satani, akora no ku mibiri kugira ngo tubihirize ubuzima. Dore turya ibitubura no duhumeka n'umwuka wandujwe, aho twicaye turasinzira. Ko hamwe n'imbaraga y'Imana Umuremyi ikorera mu byo yaremye, tuzabaho. Muri iki gice noneho n'iki tugiye kwigiraho kidufasha gusigasira ubuzima bwacu. Hari n'ikindi n'ibintu by'umwihariko ubutaka bushobora kudufashaho nk'umuti wadufasha muri ubu buzima busanzwe. Dore bino bitaka tujye tugera igihe dukuremo inkweto tugendeshe ibirenge byacu mu itaka, kubera yuko umwana rero w'umuhinzi cyangwa se umuhinzi nyirizina uhora ahinga burya ntapfa kurwaragurika izi ndwara zose tubona. Ariko umuntu uhora mu biro ahora yambaye inkweto ntaho ikirenge cye gihurira n'itaka, izi nama nuzikurikiza hari ikintu bizagufasha mu buzima bwa buri munsi. Ubwo duciga intege tukaruha dufite isezerano. Kurikira iki kiganiro ushobora kubonamo icyagufasha. Sigasira ubuzima, twubake ubuzima buzima. Mana yanjye mfashiriza uyu mubiri utazamemuza nkaza buri juru. Nshuti bakunze mudukurikiye hirya no hino ku isi yose, mu bihugu waba uherereyemo icyo ari cyo cyose, turagushuhuje. Reka tukwifurize amahoro y'Imana kugira ngo izina ry'Imana rirusheho kwihesha icyubahiro. Mu mwanya nk'uyu nguyu aho twigira ku bintu Imana yaremye mu buryo butandukanye kugira ngo bidufashe twebwe abantu, ibyaremwe tubibona mu byiciro bitandukanye. Hari ibimera murabizi, hirya no hino tugenda tubona ibituzengurutse byagiye Imana yagiye irema mu buryo butandukanye butangaje. Tubona amatungo, tubona ibigenda mu kirere, tubona ndetse n'ibindi biri mu kirere hejuru bitangaje twigiraho nk'izuba, ukwezi, inyenyeri. Ibyo byose ni ibigaragaza urukundo rw'Imana yacu, nihabwa icyubahiro. Muri uyu mwanya rero kimwe mu byo tugiye kwigiraho mu bintu bitangaje Imana yaremye kandi bidufasha, bidufitiye akamaro buri munsi dukoresha, tugiye kwigira ku kintu cyitwa ubutaka. Ubutaka buriya ubutaka tugendaho, ubutaka duhingaho, ubutaka dukoreraho imirimo itandukanye, ni ikintu gikomeye cyane ku buzima bwacu. Reka tubanze turebe mu byanditswe byera icyo bivuga ku bigendeye n'ubutaka. Iyo urebye mu Itangiriro igice cya 2 ku murongo wa 7, uhasanga uburyo Imana yaremye umuntu mu mukungugu wo hasi, ikamuhumekeramo umwuka w'ubugingo, umuntu agahinduka ubugingo buzima. Rero buriya ubutaka ni mwene wacu. Ubutaka ni mwene wacu, niyo mpamvu uzasanga kenshi mu nkiko abantu baburana imanza, baburana iby'ubutaka. Usanga mu nkiko huzuyemo imanza nyinshi zigendanye n'iby'ubutaka. Buriya abantu baba baburana bene wabo. Beza bati uyu ni mwene wacu, ndati uyu ni mwene wacu, ariko buriya twitonze neza twasanga ntacyo dupfa, ahubwo twese turapfa mwene wacu. Ubu butaka rero mureba nibwo Imana yacu itugaragarizamo ubudahangarwa kandi itunganirizamo ibidutunga bya buri munsi. Biva mu butaka, buriya nta bidutunga bya buri munsi wabona ahandi hariho hose bishobora kuba bikomoka uretse mu butaka. Imana ikabiheramo ubuzima, ntabwo tuzi uko iba yabikoze, noneho twebwe ugasanga turimo turasarura imyaka tuyita iyacu, ariko si Imana iba yabigenje ite mu butaka. Hari ibikorwa bitangaje iba yatunganije mu butaka, tubona bizamuka tutazi icyakorewe, icyo byakorewe muri ubwo butaka. Byagera hejuru ugasanga turavuga ngo igitoki cyanjye, imyumbati yanjye, ibijumba byanjye, ibigori byanjye, ariko se mu by'ukuri tuzi icyo Imana iba yarakoreye muri ubwo butaka? Ariko
ubutaka butunganirizwamo ibyo byose kugira ngo bitubesheho kandi tubashe kugira ubuzima bwiza. Ubutaka rero budufitiye akamaro kenshi, buri wese muri mwe yamenya buri kimwe cyose ubutaka bumufitiyeho akamaro. Iyo dutera intambwe tujya gusura abavandimwe, tubugendaho n'amaguru yacu Imana yaduhaye, tukabugendaho, ubutaka tubuhingaho, ubutaka tubwubakaho. Mbega imibereho ya muntu hafi ya yose ishingiye ku butaka. Impamvu mvuze hafi ya yose ni uko hari ikintu Imana yavuze igihe yaremaga isi. Yafashe amazi iyashyira ukwayo n'ubutaka ibushyira ukwayo. Amazi yita inyanja, ibyo tuzabigarukaho nitugera ku mazi. Buriya amazi nayo ni ikintu gikomeye cyane, afite ibintu byinshi adufasha muri ubu buzima. Ahumutse ihita ubutaka. Ubutaka rero ibiti bisanzwe tuzi bivamo impapuro abanyeshuri bifashisha n'abanyabwenge bakabyandikamo ibitabo, byose biva mu butaka. Aya mafaranga tubona ava mu mabuye y'agaciro, amabuye y'agaciro acukurwa mu butaka. Ubutaka rero ni ikintu gikomeye cyane kibitse hafi ubuzima bwa buri munsi bwa muntu abayemo. Muzitegereze neza, iyo witegereje inzu iyo uyitegereje nayo ubwayo burya ibikozwe n'ubutaka n'ibikomoka mu butaka. Ari ayo mabati muba mwashakaje nayo ashongeshwa mu mabuye aba yaravuye mu butaka. Ari amatafari ava mu butaka, ari isima nayo biracukurwa, ari ibintu ibyo ari byo byose n'ibyo byuma izo za metalike nazo nuko buriya inkomoko yabyo mu butaka niho baba bacukuye ayo mabuye y'agaciro. Ibintu byose, iyo misenyi, iyo micanga ni bimwe mu bice bigize ubutaka. Niyo mpamvu rero inzu iyo itarimo abantu isenyuka vuba. Iyi nzu itarimo abantu isenyuka vuba. Kubera iki? Kubera yuko burya inzu irimo abantu, kubera ko iba ikozwe n'ubutaka, hari ukuntu yumva icyuya cy'umuntu. Iyo yumva icyuya cy'abantu rero bituma nabyita nka morale, kugira morale kwayo, nubwo wenda itabasha kuba yatekereza cyangwa se ngo ibe yavuga, ariko buriya mubashe kuba mwaganira, inzu yakubwira yuko ifite morale kubera yuko yumva icyuya cy'abantu. Ariko iyi inzu imaze igihe itarimo abantu irasenyuka kubera yuko cya cyuya cy'abantu kibasha kuba inzu yakurura ntacyo iba icyumva, bigatuma rero iyo nzu isenyuka vuba. Ubutaka ni ikintu gikomeye kuko ubutaka bubitse amateka menshi cyane. Abantu mu buzima busanzwe nk'uko twamaze kubibona, twakomotse mu butaka, niyo nkomoko yacu. Nk'uko twakomotse mu butaka rero, niyo umwuka udushizemo dusubira mu butaka, kuko Imana yaravuze ngo uri umukungugu, mu mukungugu niho waturutse, kandi igihe umwuka uzaba ukuvuyemo uzasubira mu butaka. Gusubira mu butaka buriya harimo ibyiringiro bikomeye cyane ku bizera Imana yacu, kuko Bibiliya ibigereranya n'ibitotsi. Ntabwo ruba urupfu rusanzwe nk'uko tubibona muri rusange, ahubwo ku muntu wizera Imana ni ibitotsi. Kuko igihe umuntu azaba akangutse, ubwese uko azaba atungutse ku bicu, azavuga ijwi rirenga, ibituro bisatagurike, ubutaka bugarure abo bwabitse. Umuntu uko yapfuye ameze tubyita gupfa, nta kundi twabyita nyine, ariko Bibiliya byita ibitotsi. Mwebwe mubyumve ko ari ugusinzira. Ntabwo twaremewe gupfa, twaremewe gusinzira, cyangwa tukazajya mu ijuru tutasinziriye, tutanyuze muri ibyo bitotsi. Ibyo byose birashoboka. Ariko umuntu nazuka, aho azazukira aho ariho hose, ntabwo azumva ko yaramaze imyaka runaka yari yarapfuye, oya, ahubwo azumva ko ari nkaho yari yaryamye akaba akangutse.
ubutaka rero buriya ni ikintu gikomeye cyane. Hari icyo bushobora kuba bwanadufasha muri ubu buzima turimo busanzwe, uretse kubukuramo ibyo turya, uretse kubugendamo, uretse kubwubakaho, ndetse n'ibyo twubakisha nabyo bikava mu butaka, uretse hari n'ikindi n'ibintu by'umwihariko ubutaka bushobora kudufashaho nk'umuti wadufasha muri ubu buzima busanzwe. Dore bino bitaka, ibi bitaka rwose, ibi twicaraho, ibi duhagararaho, ibi tugendaho, ibi duteraho ibiti, ubu butaka, abahanga bavuga yuko kugendesha ibirenge bitambaye inkweto ukabigendesha mu butaka burya bifite akamaro kenshi. Hari amavitamine menshi aba ari mu butaka y'umwimerere azamukira mu birenge by'umuntu, noneho umubiri ukagubwa neza. Kubera iki? Kubera yuko buriya ubutaka hari icyo buba bukeneye mu by'umubiri w'umuntu utagikeneye, biba bikeneye gusohokera mu birenge. Kandi nanone umubiri w'umuntu hari ibyo uba ukeneye by'umwimerere by'imyunyungugu n'ibindi biva mu butaka bikazamukira mu birenge. Ibi ngibi ndabibabwira nk'umuntu wahawe inama yo kujya ngendesha ibirenge kubera ikibazo cy'imitsi, kandi iyo mbikoze biramfasha. Ndabaha urugero rugaragaza uburyo ubutaka ari umuti udufasha mu buzima bwa buri munsi. Muzitegereze abana bavukiye mu ngo z'abakire, mwitegereze n'abana b'abahinzi, noneho muzambwire abana barwaragurika bari. Umwana w'umukene wibereye mu buhinzi, wa wundi uhora yigaragura mu itaka, uhora mu cyondo, akenshi ntabwo akunze kurwaragurika. Kimwe nuko abahinzi nyirizina, kubera yuko ibirenge byabo bihora mu itaka kenshi, buriya abazungu batwigishije ibintu bitari byiza, nubwo twebwe tubyita ubusirimu, ibintu byo guhora twambaye inkweto, buriya ntabwo ari ibintu byiza cyane. Tujye tugera igihe dukuremo inkweto tugendeshe ibirenge byacu mu itaka, kubera yuko hari icyo ubutaka n'umuntu dupfana, kandi hari ibyo bitatugira umumaro mu mubiri, umubiri utagikeneye, bituma turwaragurika, ubutaka bwo buba bubikeneye. Noneho natwe tukaba dukeneye ibiva mu butaka bizamukira mu birenge mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Umwana rero w'umuhinzi cyangwa se umuhinzi nyirizina uhora ahinga, burya ntapfa kurwaragurika izi ndwara zose tubona. Ariko umuntu uhora mu biro, ahora yambaye inkweto, ntaho ikirenge cye gihurira n'itaka, niwe uzasanga ahorana uburwayi ndetse bukomeye muri iyi minsi iheruka. Wa mwana wavukiye hariya muri ruriya rugo bahora bafubitse, ese murebe umwana, ese umwana ameze ate, akenshi uzasanga ari we urwaragurika. Ariko wa mwana wiriwe mu bitaka, nyina aramushyira hariya mu bitaka arimo ahinga, umwana abyitera agira ate, ugasanga ntabwo ari umwanda ndimo mbigisha, ntabwo ari ukugira umwanda ndimo mbigisha, gusa ndimo ndabereka akamaro k'ubutaka. Ngira ngo sinzi niba bikiriho muri iyi minsi, ariko mu bihe byashize burya abagore batwite bajyaga bafashwa n'ikintu bitaga ibumba. Ibumba bo barabyumva vuba, abagore barabyumva. Ibumba rigafasha abantu, abagore batwite. Ngira ngo hari ibumba rya kizungu tuzi tumenyereye ry'icyatsi cyangwa se ry'umutuku, rivura indwara nyinshi mu buryo butandukanye. Birya byose biva mu butaka. Dushobora kuvugaho ibintu byinshi, ariko ibi ngibi nabyo byadufasha birahagije. Izi nama nuzikurikiza, hari ikintu bizagufasha mu buzima bwa buri munsi. Murakoze cyane. Muri iki kiganiro mwari kumwe na Samuel Niyodusenga, naho ubutaha Imana ibaho umugisha. Ariko mbere yo gusoza mureke dusenga Imana. Byiringiro by'umugisha, Imana ikomeye muremyi wa byose, waturemye ukadushyira kuri iyi si kandi ukaduha ibidutunga mu buzima bwa buri munsi, ndetse
ubutaka uvanamo ibidutunga mu buzima bwa buri munsi. Niyo umuntu yabaho mu mujyi ariko akenera ibiva mu butaka, ntabwo ari ibyo byonyine, ahubwo n'ubutaka nyirizina hari icyo butumarira. Tuguciriye bugufi n'imbaraga yawe ikiza ikorera mu butaka kandi igakorera no mu bibukomokamo, ibashe gukiza buri wese ufite ikibazo akaba yakurikira iki kiganiro cyangwa se akabiye inkuru yayigeza kuri mugenzi we ufite ikibazo. Mwuka wawe wera naherekeza iri jambo kugira ngo ritugirire umumaro kandi ridutere ibyiringiro by'ukuri kumwe natwe. Ikiruta byose ugiye kwitegura ingoma yawe yenda kwimikwa, aho tuzaba mu bihe bishya bitaranga muri kibi icyo ari cyo cyose. Tubisabye tubinyujije mu izina rya Yesu. Amena.